reka twongere tukwifuriza ikaze tukwifuriza no kuza gutangira icyumweru neza muri iyi minota nk'uko twabikubwiye tuba dufite insanganyamatsiko zitandukanye aho muri iyi minota turi kumwe na Alex Gasana. Alex Gasana afite aho ahuriye na Operation Usalama Karindwi. Mwaramutse Alex. Mwaramutse. Ivona, wambwira ko Operation Usalama ifite ahantu ihurira n'ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge, mbivuze neza cyangwa? Nibyo. Ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge mu karere no mu Rwanda muri rusange ni ikibazo gikomeye. Operation Usalama ubundi bishingiye kuzihe ngingo kugira ngo iyo operation ikorwe? Bitangira gute Alex? Murakoze cyane. Operation Usalama ubundi ni operation iba iri mu rwego rwa za operation zitegurwa na polisi mpuzamahanga Interpol ndetse na polisi yo mu rwego rw'akarere ka Afurika y'Uburasirazuba bita EAPCO. Ikaba rero ari operation iba igamije kurwanya ibyaha bitandukanye ndetse n'ibyo wari uvuze ibicuruzwa bitemewe n'amategeko cyangwa se bitujuje ubuziranenge. Harimo n'ibyaha. Harimo n'ibyaha. Yego. Ibiribwa n'ibinyobwa cyane cyane nibyo iyo operation yibandaho, ariko hakaza n'ibindi byaha. Tuvuge nk'icuruzwa ry'abantu. Tuvuge nk'icuruzwa ry'ibiyobyabwenge. Ubujura bw'amamodoka cyangwa se ibinyabiziga. Amabuye y'agaciro abantu bacuruza mu buryo bw'amagendu cyangwa se ibikorwa byangiza ibidukikije muri rusange. Hakaza nanone n'ubucuruzi bw'amagendu. Ubucuruzi bw'amagendu cyane cyane muzi nk'ibintu bita caguwa. Amabuye y'agaciro nari ndiho mbivuga. Ikijyanye n'insinga z'amashanyarazi, abantu bazicuruza zitujuje ubuziranenge cyangwa se bakora amagendu yazo cyangwa se bangiza ibikorwa remezo bagamije kugira ngo bazicuruze. Hari ibyaha rero binyuranye iyi operation yari igendereye kandi ibigendereye buri gihe. Yego. Iyo murebye iyi Operation Usalama Karindwi mukareba wenda n'ibyavuyemo, mubona ibyavuyemo ari byo mwe mwiteguye ko bivamo kubera iki? Murakoze cyane. Ibyavuyemo mu by'ukuri nibyo twari twiteze ko bivamo, ndetse twari twiteze ko hashobora kuvamo n'ibirenze. Impamvu ni ukubera ko muri ibi bihe turimo, mu bihe turimo ni ibihe by'iterambere, kandi ibihe by'iterambere bijyana n'ikorwa ry'ibyaha bitandukanye. Abantu ku iki gihe barashaka amafaranga bayashakira mu nzira zitemewe n'amategeko. Akenshi niko abantu baba bacuruza ibyo biribwa n'ibinyobwa twavugaga bitujuje ubuziranenge. Niko abantu bashobora kugira gutya agahabwa uburenganzira bwo gucuruza cyangwa se gukora igicuruzwa runaka, hari ibyo agomba gukurikiza kugira ngo cyuzuze ubwo buziranenge. Ugasanga akoze ibyujuje ubuziranenge ariko ku ruhande yikoreye n'ibindi azagurisha amafaranga makeya, atitaye ku ngaruka bishobora kugira ku buzima bw'abantu, noneho agamije iki? Agamije za nyungu ze z'umurengera. Alex, iyo tuvuze ibyo kurya n'ibyo kunywa bitujuje ubuziranenge ni ibintu byagutse cyane. Yego. Operation Usalama iyo murebye mwavuga ngo turugarijwe, ibyo bintu biratwugarije hano hanze ku buryo hakorwa operation 7, niko mbibona. Ese mumaze kubonamo ibingana gute? Abo mu bisangana baba ari abantu basanzwe batazi uburyo ki byakagombye kuba bikorwa? Murakoze. Operation Usalama nk'uko bivuga ibaye ku nshuro ya 7, kandi ibyo yibandaho cyane cyane ni ibiribwa n'ibinyobwa nk'uko ubivuga bitujuje ubuziranenge. Ntabwo navuga ngo igikuba cyaracitse, kuko hari inzego zishinzwe kugenzura ubuziranenge zikora akazi kazo. Hari inzego z'umutekano zikora akazi kazo uko bikwiye, kugira ngo abo bantu twita barusahurira mu nduru ariko mvuga, abo bantu bake bashobora kwangiza iryo zina ry'imikorere myiza kugira ngo barwanywe. Rero ibyo dufata
ni uko biba bihari nyine ku isoko biva muri abo bantu, ariko ntabwo navuga ngo igikuba cyaracitse kuko imbaraga ziracyashyirwamo. turebe gato ku muntu urangura, amenya ate ko ibyo aranguye ari ibicuruzwa byujuje ubuziranenge? Ese ntashobora kuba victime y'ibyo yaranguye kandi avuga ati hari inzego zishinzwe kubigenzura byinjira njya ku isoko ngiye kurangura naba ndenganyijwe, hari operasiyo ije ikansanga mu iduka ryanjye bakambwira ko hari ibyo mfite bitujuje ubuziranenge? Yakoze uwo muntu ujya kurangura koko birashoboka yuko we aba atazi ibyujuje ubuziranenge cyangwa se ibyujuje ubuziranenge, kuko yizeye ko ari inzego zibigenzura. Yego. Ariko natwe ni inshingano zacu, ari inzego zigenzura, ari inzego z'umutekano, inzego zubahiriza amategeko, ni inshingano kugira ngo twigishe abanyarwanda, tubabwire ibijyanye n'ubuziranenge bw'ibyo kurya n'ibyo kunywa, kugira ngo na wa wundi ucuruza najya kurangura amenye ngo ibyo ndanguye byujuje ubuziranenge cyangwa ntibyujuje ubuziranenge. Urugero naguha, tujya dukora ubukangurambaga, hirya no hino mu gihugu, ndetse n'izo nzego dufatanya kugira ngo abantu babwirwe, bamenye ibijyanye n'ubuziranenge bw'ibiribwa n'ibinyobwa, babimenye. Nk'ubu twavuga ngo nta muntu utazi mu by'ukuri muri rusange, cyane cyane abo bantu bacuruza, abenshi ni abantu urebye baba banajijutse, ntabwo bavuga ngo ntabwo azi kureba itariki igicuruzwa cyarangirijeho igihe. Ni urugero. Ntabwo twavuga ngo umuntu ntazi kureba niba aranguye, tuvuge wenda amazi, ngo arebe niba ayo mazi afunze neza cyangwa se adafunze neza, utuntu nk'utwo, cyangwa se arebe ka gapapuro kari inyuma ku gicuruzwa, etikete, arebe niba iyo etikete ishobora kuba ari agapapuro k'akomekano umuntu ashobora kugiraho impungenge. Iyo rero tubabwira ko iyo bagize impungenge bahamagara inzego zibishinzwe, tukareba niba ibyo bintu koko byujuje ubuziranenge cyangwa se bitabwujuje. Alex, ni ibiki bigize icyaha iyo umuntu mumusanganye ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge? Ni izihe element mureberaho kugira ngo muvuge ngo ibintu bigize icyaha, ibicuruzwa turabifashe nawe turagufashe? Murakoze cyane. Mu by'ukuri icyo nagira ngo mbwire abantu ni uko mu gucuruza ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge, ibyinshi dufata ntabwo tubijyana mu murongo w'ibyaha, tubijyana mu murongo w'amakosa akomeye abantu baba bakoze, ndetse bahanirwa mu rwego rwo kubaca amande cyangwa se no kubigisha uburyo ubutaha bashobora gukora neza bakajya mu murongo wifuzwa. Ariko nk'uko navuze ko iyi operasiyo atari ibyo ngibyo yarebaga gusa, yarebaga n'ibyaha binyuranye. Urugero naguha ni uko muri iyi operasiyo hari abo twafashe tubafatana ibiyobyabwenge. Iyo afatanywe ibiyobyabwenge rero, icyo cyo ni icyaha. Gucuruza ibiyobyabwenge, hari itegeko rihana ibyaha mu Rwanda rikurikizwa kugira ngo akorerwe dosiye, azashyikirizwe ubutabera. Alex, iyo murebye, iyo mukoze nk'ubushakashatsi mufatanyije n'abafatanyabikorwa banyu batandukanye, musanga amayeri akoreshwa cyane kugira ngo umuntu ashobore kuba yacuruza ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge umwaka umwe, imyaka ibiri, mpaka operasiyo ibaye, wenda agubwe gitumo, musanga ari ayahe? Nakoze amayeri bakunda gukoresha ni amayeri n'abandi bakora ibyaha bakoresha, amayeri yo kwihisha. Amayeri yo kwihisha, kureba ku jisho inzego z'umutekano n'inzego zishinzwe kugenzura ubuziranenge, ndetse no kubeshya. Nigeze kuvuga nti umuntu bamuha uruhushya rwo gukora ibintu runaka, aho kugira ngo akurikize amabwiriza yahawe kugira ngo akore ibintu bizima, agakora ibintu bizima azakinga ku maso abantu, agaca n'inyuma agakora ibindi bitujuje ubuziranenge kugira ngo azabigurishe amafaranga, abone amafaranga y'umurengero. Kuvuga ngo rero amayeri nayo guhisha gusa, ndetse nayo kugerageza kubeshya. Yego. Aba baturage iyo akenshi wenda muri izo operasiyo zose maze gukora, haba hari abajya bababwira ngo ntabyo narinzi, isabo ngabo bumbwirwa n'iki kuko arimo aravugisha ukuri ko ntabyo yarazi? Buri gihe buriya abantu bakora ibyaha
nta gihe umuntu ukora icyaha azakubwira ngo nari nzi ko ari icyaha. Abenshi barakubwira ngo ntabyo nari nzi, ntabyo nari nzi. Iyo akubwiye gutyo rero ureba icyo amategeko ateganya. Ntabwo ushobora murabizi ko hari principe ivuga ngo ntabwo wakwitwaza ko utazi itegeko kugira ngo ryoye kuguhana cyangwa se wo kubona igihano kijyanye n'igikorwa kinyuranyije n'iryo tegeko uba wakoze. Tuvuge gato ku bijyanye n'amaetiketi cyangwa se uburyo ki iriya ambaraje ifunzwemo igicuruzwa runaka ibiba byanditseho bihwanye n'ukuri. Alexis agiye mu iduka runaka aguze ji umutobe, iyo ji yanditseho ko nta sukari irimo, iyo ji yanditseho ko ari imyembe, ari ipapayi, fruit zitandukanye kandi ku gipimo runaka. Hasi akaba ariho kandi biba byanditse neza bakubwira ngo ni 100% fruit. Urumva ko iyo karito yanditse neza. Iyo karito ipakiwemo ji ivuye muri Kenya, ni konteneri ije i Kigali, ariko muri rusange ya ji ntabwo ari 100% umutobe w'imbuto nk'uko babivuga. Yego. Mu buryo ki bw'uruvange rw'ibyo bakoresheje ushobora gusanga harimo pourcentage runaka y'izo mbuto ariko ibindi ari amazi cyangwa se isukari n'ibindi bitewe n'uko babikoze. Iyo ji igiye ku isoko Alex akayigura yizeye ko ari imbuto koko aguze, rimwe na rimwe umwana akaba ari nawe uzinywa. Bihinduka icyaha gute ko harimo kubeshya ibirimo imbere atari byo biri ku ipaki? Si mujya muhura nabyo? Ibyo ngibyo ibyo duhura nabyo, ariko iyo duhuye nabyo ni nacyo buriya inzego ziberaho ndetse no kubaka ubushobozi bwazo biberaho. Izo nzego dukorana twavuze zisuzuma ubuziranenge bw'ibiribwa n'ibinyobwa zifite na laboratoire. Zifite laboratoire ifata icyo bita impagararizi cyangwa sample kuri bya bintu dufiteho impungenge. Bakajyana muri laboratoire bakareba ibigize cya gicuruzwa, bakareba niba ari ukuri ibyanditseho, ibyanditswe ku gicuruzwa niba ari ukuri muri laboratoire bihura. Iyo basanze rero bidahura, kandi akenshi basanga bitanahura, akenshi usanga bitanahura. Niba byumva neza ibyo dufite ku mashelves yacu mu supermarket ntago byanditse bihwanye n'ukuri. Ibyo mvuga nuko ibyo tuba twaketse tukabifata, kuko ibyo tudafata ni byinshi. Two kumva ko ibicuruzwa byose bifite ikibazo. Ibyo tuba twaketse bigafatwa, bagafataho impagararizi bakajya kwipima. Ibyinshi muri byo basanga bifite ikibazo. Ibyo mwaketse akenshi musanga muhamanya n'amakuru. Usanga bifite ikibazo. Iyo bifite ikibazo rero ubwo inzego zibishinzwe zirakurikirana. Niba tubona harimo icyaha, RIB ikora dosiye cyangwa se igakurikirana wa muntu ku buryo abiryozwa hakurikijwe amategeko. Iyo nta cyaha mpanabyaha kirimo, icyo gihe niho haza igihano cyo guca amande wa muntu, niho haza ibihano byo kumufatira imyanzuro inyuranye, harimo no kuba bamuhagarika, bamufungira uruganda cyangwa se bamufungira business n'ibindi bihano bifatirwa abantu muri urwo rwego. Operation Usalama ihurira he n'imodoka, ubujura bukorwa ku modoka bukanambuka imipaka? Ibyo impamvu bivuze nuko ejo bundi ku Rusumo hafatiwe ikamyo yari yibwe muri Afurika y'Epfo. Sinzi niba amakuru mutarabonye, ariko nahita mbaza ni ese ubujura bwambukiranya imipaka, ubujura bw'amamodoka bwambukiranya imipaka bwaba bwifashe gute niba hari amakuru mubufiteho? Murakoze. Mu by'ukuri ubujura bw'imodoka cyangwa se ibinyabiziga bwambukiranya imipaka mu gihugu cyacu urebye ntabwo ari ikibazo gikomeye, kuko niyo dukoze operation yo muri urwo rwego ntabwo ari imodoka uzumva ari nyinshi zafashwe. Uretse wenda imwe bashobora kureba bakabona kuri chassis yayo cyangwa se kuri nimero za moteri, cyangwa se bashyira no muri systeme, ko hari systeme dufite muri Interpol y'i Kigali, hari systeme bashyiramo nimero z'imodoka ikerekana ko yibwa hanaha cyangwa se ishakishwa. Ntazo rero twigeze tubona cyane ku buryo wavuga ngo ni ikibazo gikomeye, ariko impamvu ibitera n'iki? Impamvu ibitera nuko igihugu cyacu ni igihugu kirwanya ibyaha ku buryo bukomeye, cyane cyane ibyo byambukiranya imipaka. Duhana amakuru n'ibindi bihugu
dukorana neza n'ibindi bihugu ku buryo n'abo bajura cyangwa se abo bibi ibinyabiziga batinya kuba babyambutsa wabizane mu Rwanda kubihishamo. Baba bazi ko bashobora gufatwa ku buryo bworoshye. Tuvuge gato ku mbogamizi mwabonye muri operasiyo Usalama ya karindwi ndetse n'ubutumwa mwavanyemo mwaha Abanyarwanda. Urakoze. Imbogamizi twavanyemo muri iyi operasiyo, imbogamizi navuga ni izijyanye n'abantu cyane cyane bariya baba bafite ibicuruzwa navugaga batavugisha ukuri, babeshya, bagerageza kubeshya, ariko abo nabo dukurikije tekinike dukoresha mu iperereza turabatahura. Ukuri muba mushaka naho ibyo bafite byavuye? Ukuri tuba dushaka cyane cyane naho byavuye. Kubera iki? Niba turwanya ibicuruzwa, ibiribwa n'ibinyobwa bituje ubuziranenge tuvuge, cyangwa se ibindi bicuruzwa byabonetse mu buryo budakurikije amategeko, tuba dushaka kumenya inkomoko yabyo, kugira ngo niturwanye ibyo bintu tubirwanye duhereye ku isoko. Ibyo rero twaje kubibonamo imbogamizi, ariko buhoro buhoro nuko Abanyarwanda bazagenda bigishwa, wenda bizageraho bimere neza. Tuvuge gato ku mavuta. Amavuta akenshi bakunze kwita mukorogo, ni amavuta y'uruvange, amavuta ahindura uruhu. Aya mavuta ko yagiye acibwa mu buryo butandukanye ndetse n'inzego mukoreramo zikabigiramo imbaraga ku buryo bigaragara ko byacitse, ariko aya mavuta akaba akigenda mu ibanga. Hari ikibazo mubibonamo nk'ikibazo? Mufite uburyo ki muri kubirwanya? Byifashe bite muri ariya mavuta? Murakoze cyane. Urakoze kuvuze no kuri ayo mavuta, kuko ni amavuta yarwanyijwe hashize igihe. Twigisha Abanyarwanda ko ariya mavuta ari mabi, yangiza uruhu rwabo, ko bakwiye kuyavaho bakayareka, ari abayagura ari n'abayagurisha. Amavuta rero uburyo yinjira nk'ibindi byose, yinjiriye muri za nzira bita panya, cyangwa se ntabwo anyura ku mupaka uzwi. Bafite uburyo bacunga ku jisho abantu, inzego zishinzwe kugenzura imipaka, bakayanyuza muri utwo tuyira, bakagenda bayahererekanya ku buryo uzisanga yageze nko mu mujyi wa Kigali avuye cyane cyane mu bihugu by'abaturanyi, nko muri Kongo tuvuge, amenshi usanga ariho aturuka. Rero ayo mavuta ni amavuta mabi cyane, kandi twicara twigisha abantu ko bakwiye kuyareka bakayavaho, kuko n'ubu ngubu muri operasiyo yarafashwe. Yarafashwe hirya no hino, kuko ni operasiyo yakozwe mu gihugu hose, ntabwo ari muri Kigali gusa. Mu turere twose 30 tw'igihugu iriya operasiyo yabereye icyarimwe. Iyo murebye muri operasiyo zose uko mwazikoze, ni ibihe bigaruka, ni ibihe byisubiramo bimaze kuba, wenda twavuga yuko bimaze korohera ababikora kubihererekanya? Ibintu bigenda byisubira cyangwa se bigenda bigaruka cyane cyane ni ibiribwa n'ibinyobwa nk'uko nabivugaga bituje ubuziranenge. Nk'urugero natanga, nko ku kinyobwa gisembuye cyangwa se gifite alukoro, hari ibyo bita kambuca. Ugasanga umuntu afite uruganda rwitwa ko rwenga ikinyobwa kidasembuye, ariko wapima ugasangamo alukoro. Hari noneho n'abafite icyo bita ngo ni inganda zenga ibinyobwa biva mu bitoki, urwagwa, bakarwita amazina atandukanye, ariko wareba ugasanga ibipimo rukwiye kugira ntabwo ari byo rufite. Ugasanga bipfunyitse muri plastique, kandi gupfunyika muri plastique ntibyemewe, byaraciwe kuva kera, amabwiriza yarasohotse abica. Ibyo rero byicara bigaruka. Urundi rugero navuga, nk'abantu batwara amata cyangwa se inyama mu buryo butagenwe cyangwa se mu buryo bushobora kubyangiza, bikagira ingaruka ku bazabikoresha. Ugasanga umuntu afite imodoka yapakiyemo amajerekani y'amata, ni ku zuba ryaka, ayo mata byanze bikunze arangirika.
ibyo nabyo tugenda tubibona. Inyama nazo ugasanga umuntu yafashe inyama yazipfunyitse mu mwenda, ibyo twarabibonye mu minsi ishize, agashyira mu mwenda yarangiza agashyira mu ishashi, kandi ishashi ntiyemewe murabizi, n'uwo mwenda ubundi ibyo byose bitwarwa mu bukonje bwagenwe, ku buryo biva aha bikagera aha bifite n'uruhushya rutangwa n'inzego zabigenewe. Ukiri aho hari utanze urugero rw'amata n'inyama, ariko se twebwe tubikonsoma, twebwe tubigura, turabizi ko iki kintu kitujuje ubuziranenge? Nibyo nahoze mvuga yuko inzego zibishinzwe zihozaho mu kwigisha abanyarwanda, mu gukora ubukangurambaga, bakabwira abantu uburyo ibintu bikwiye kuba bitwarwa, uburyo ibintu bikwiye kuba bimeze, bibitswe, kugira ngo bitagira ingaruka ku buzima bwabo. Ubu rero kwigisha ni uguhozaho. Hari abatarabizi nyine batarabimenya, ariko buhoro buhoro abantu bazakomeza bigisha. Alex, mu gusoza, isoko ry'ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge muri kano karere ka East Africa, cyane cyane ko Operation Salama nabonye yambuka n'imipaka, mubona ryifashe gute? Ni ikibazo gikomereye akarere cyangwa mufite ukuntu mukorana n'ibihugu duhuje duhana imbibi ku buryo icyo kibazo kiri gukemuka? Nibyo, dufite uburyo dukorana n'ibihugu duhana imbibi cyangwa se ibihugu byo muri aka karere, cyane cyane ko iyi operation yabaye mu rwego rw'akarere nyine, ku buryo ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge bishobora kuva mu gihugu kimwe byajya mu kindi bigafatwa. Ibyo turakorana ku buryo bwa hafi no guhanahana amakuru, ariko warugize uti isoko ryabyo riri hose. Kuko East Africa irafatwa nk'isoko ryagutse, ririmo n'umutekano mu bihugu bitandukanye ndetse n'amafaranga afatika. Ibyo ngibyo bigatuma n'abashaka kuhashora bya bicuruzwa bitujuje ubuziranenge bashobora kuvuga bati hariya turahafata akantu. Nibyo, isoko riri hose, kuko iyo atekereje mu Rwanda uburyo wenda igicuruzwa runaka gikunzwe, nubwo kitujuje ubuziranenge, akora ibishoboka byose ku buryo akihazana. Ariko ntakihazana, kuko inzego zibishinzwe ziri maso, zizakibona. Nizikibona zisohora amabwiriza yo kugica ku isoko no gukomeza kukirwanya. No mu bindi bihugu uretse no mu Rwanda niko bimeze, ariko ubufatanye bw'ibihugu hagati y'ibihugu bigize akarere nizo mbaraga zikomeye zizadufasha guca bene ibyo bicuruzwa. Alex, tugana ku musozo noneho, niba hari ubutumwa mwagenera abanyarwanda cyane cyane ku bijyanye no kuba maso ku kugura ndetse no kurangura ibi bicuruzwa rimwe na rimwe batazi ko bitujuje n'ubuziranenge? Murakoze cyane. Icyo nabwira abaturarwanda ni uko bakwiye kwirinda bene ibyo bicuruzwa bitujuje ubuziranenge, byaba ibiribwa n'ibinyobwa, cyane cyane bareba niba, nahoze mvuga ku kijyanye n'itariki igicuruzwa kirangiriraho, bakareba ku matariki. Ibyo byose niba umuntu atazi gusoma no kwandika, afite n'uwo yabaza umuri iruhande ati ndebera, akaba yamurebera. Niba abonye itariki yararenze, akwiye kwirinda kukigura ndetse agatanga n'amakuru tugakurikirana. Ibijyanye n'ibicuruzwa nanone byaciwe ku isoko, inzego zibishinzwe zisohora amatangazo ndetse zigatanga n'ibiganiro nk'ibi, ubukangurambaga kugira ngo abantu babimenye. Kuvuga ngo abantu nibirinde ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge, cyane cyane ibiribwa n'ibinyobwa. Mbwira nanone bariya ababicuruza bariho barica ubuzima bw'abanyarwanda. Nibabiveho, nibatabivaho amategeko arahari, tuzakoresha amategeko duhangane nabo kandi ntabwo bazadutsinda. Urakoze cyane. Ni Alex Gasana, akora mu rwego rw'igihugu rw'iperereza, uvuga ngo nibatabireka tuzakoresha imbaraga zishoboka kandi amategeko azabafata. Mwakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Twizere ko Operation Salama ya 8 izaba ifite byinshi bitandukanye, ariko bitanga umutekano ku bicuruzwa tubona hano ku masoko y'u Rwanda. Twizera ko icyizere kinakomeza kugenda kizamuka. Ni benshi batandukanye baba batazi ko hariho icyo nakwita brigade ishinzwe icyo kibazo, kugenda igenzura ibikoresho ibicuruzwa bitujuje ubuziranenge. Ariko ni byiza ko izi operation zimaze kuba kandi zigeze kuri 7, birerekana imbaraga bafite. Nawe ufite ibyo ucuruza muri supermarket yawe ukabuzi ko bitujuje ubuziranenge, cyangwa ukabuzi ko hari ukuntu ya matariki mwagiye muyasiba, ibyo ngibyo akagombye kubivanaho hakiri kare, kuko biragaragara ko bafite amakuru
bafite n'abakozi n'ibikoresho bazakugeraho byanga bikunda. Mwakoze cyane Alex Gasana. murakoze cyane.